Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwe mukurikirana The Universe TV. Nk'uko musanzwe mubimenyereye, mugenda mubona ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi nanone twaje kuza kujya gutembera, tuza guhura n'itsinda hano mu Rwanda, itsinda ribyina umuziki. Baraza kutubwira neza mu buryo burambuye uko bimeze, hanyuma tuza kuza kuganira byinshi, ndetse baza no kutubwira ku bigendanye n'umuziki wabo. Reka dutangire tutabatindiye, dutangire tubasuhuza, tubahe ikaze kuri The Universe TV. Murakoze cyane, murakoze cyane. Okay. Mwatangira mwibwira abadukurikiye, itsinda ryanyu ryitwa ngo iki? Ya, nk'uko mubona twebwe turi abasore hano, tumaze igihe kinini dukora, ariko izina ryacu ryitwa Most Wanted Dance Crew. Most Wanted Dance Crew. Okay. Reka duhere umwe kuri umwe, hanyuma agende atwibwira, ndetse abadukurikiye babashe kumenya ngo aba basore bitwa bande, ndetse ibindi baraza kujyana mubitubwira, ibyo tugenda tuganira na buri muntu umwe umwe, tugenda tumenya uko ibyo bintu bihagaze. Reka duhere kuri wowe hano, turakwakiriye n'ubundi kuri The Universe TV. Watangira wibwira abadukurikiye amazina yawe, witwa nde? Amazina yanjye banyita Patrick y'ababyeyi, niyo nkoresha mu kazi ko kubyina, Femkunta. Ya, tukaba twitoreza aha ngaha Kimihurura. Ni itsinda nkunda cyane kandi muza ku mutima. Okay, urakoze cyane. Hanyuma ibi bintu by'umuziki kugira ngo bikuzemo, urabona uracyari umujene, uracyari muto, kugira ngo ibintu bikuzemo byaje bite? Usanga hari benshi bitinya, cyangwa se ugasanga ntabwo abantu barimo kubyumva neza. Wowe byakujemo bite, ryari? Okay, nyine ngewe natangiye gukunda kubyina kera nkiri umwana, niga muri maternelle, nibwo natangiye kuzana numva utuziki nkabyina, then official nangira kubyina muri crew mu wa gatatu primaire, nibwo numvise ko ngomba kujya nanjye hamwe n'abandi nkabyina, nkabikorera tu. Okay, uza kuza kubyina urabikunda kugeza uyu mwanya. Waba umaze igihe kingana iki muri ibi bintu byo kubyina? Maze imyaka 8 mbyina. Imyaka 8 8 yose? Kabisa, ndayifunze. Bivuze ko ibi bintu ubimenyereye kabisa, mu bigendanye no kubyina n'ibintu byawe. Sha, nta kintu wambeshye kabisa, akazi ndakora bifite aho bingejeje muri make. Okay. Reka rero duhite tugusoreza wowe, hanyuma dukomereze no ku bandi. Mu gusoza, ni iki kintu ushobora kubwira abantu ku bigendanye n'umuziki, ku bigendanye n'ibi ngibi ukora, ikintu ushobora kubwira abantu nyine wumva babipinga cyangwa se batabyumva neza, ni iki wababwira? Okay, ikintu navuga, nahera nko ku babyeyi. Hari ukuntu umwana aba akunda ikintu, ariko wowe ushaka kumujyana mu cyo ukunda. Icyo navuga, reka umwana ajye mu cyo akunda, kuko njyawe bimfitiye akamaro, hari byinshi nagezeho. Ababyeyi banjye baravuze ati: "Kora icyo wumva ukunze, turagushyigikiye." Icyo nabwira ababyeyi rero, reka abantu banyu bajye mu cyo bashaka, babigira akamaro iyo bashyizeho umutima ukunze gushaka kandi unashaka. Ya, urakoze cyane. Reka dukomereze no kuri mugenzi wawe nanone, nawe akomeze atubwira. Nawe turakwakiriye nanone, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Amakuru yawe? Ni meza. Mugenzi wawe hari ibyo amaze kutubwira, ariko nawe ushobora gutangira utwibwira, ukatubwira amazina yawe. Ya, amazina yanjye abanzi mu rugo muri quartier nitwa Chance. Amazina nkoresha kuri social media ni Prince Rene Dance. Nkaba ndi kapitene wa groupe Most Wanted, n'abo basaza banjye mubona dukundana cyane. Okay, turaza no kukugaruka. Reka duhite dusimbuka kuko hari byinshi biri buze kuza kutubwira. Nta Reka kibazo. duhite kuri mugenzi wawe, hanyuma turaza kukugaruka none dusa nk'abasoza, utubwire byinshi. Nawe turagusuhuje, bakwita nde? Banyita Rutayisire Hakim, amazina y'ababyeyi. Aya mazina nkoresha muri muzika cyangwa mu muziki no mu bintu byo kubyina banyita Star Trees. Star Trees. Amazina y'amasitari kabisa. Hanyuma aratwika. Hanyuma ibi bintu by'umuziki wewe waba warabigiyemo ryari? Njyewe ibintu by'umuziki nabigiyemo kera kera cyane, ariko nanjye ubwanjye mba numva nibuka umunsi cyangwa isaha, kuko ni ibintu bimaze kungeza kure, kandi natangiye kera cyane mbikunze nyine n'umwana mutoya, kuko kera buriya urabona habyinaga abantu bakuru bavuga ngo nibo babishoboye, abana nitugende mu mupira cyangwa mu biki. Sasa njyewe nkurana na bakuru banjye bakunda umuziki, babyina, nanjye sasa bariho mera mbyina tu. Ubu ngubu ndikumva ari nk'imyaka 8 gutyo, ingahe ya. Muri abasaza mu muziki nkurikije uko ngenda mbyumva. Hanyuma ibi bintu nta bantu bagiye baguca intege, wenda bakubwira ngo urabona ngo ibi bintu bireke, ntabwo ari byiza, bigaragara nabi, ibintu nk'ibyo? Nta bantu bigeze baguca intege muri ku kubyina kwawe? Ya, birumvikana, nta muntu ukundwa hose, kandi nta n'umwe yemerwa iwabo. Cyane cyane nko muri quartier baravuga ati biriya bintu ukora ni iby'imbobo, ni iby'abana batagira uburere, ni ibintu byigisha uburara. Gusa iyo ubikoze ubishyiramo umutima na discipline, ukubaha ababyeyi, ugafasha inshingano, nabo baguha umwanya ukajya kubikora. Sasa wafatanyije n'ababyeyi, ukumvikana n'inshuti, ntujye muri ibyo bigushuka, ubuzima burengereye ntabwo Ubuzima burendereye. Hanyuma wenda ni icyo ushobora kubwira urubyiruko bagenzi bawe ku bigendanye wenda n'ibijyanye n'uyu muziki cyangwa se n'ibindi byo mu buzima bwa buri munsi? Ikintu nabwira bagenzi banjye, akenshi njya mbona abana babyina mu muhanda, abana babyina ariko bakajya mu biyobyabwenge, ntibafashe iwabo imirimo, bakumva ko ibyabo ari ukubyina gusa nta kintu bakora iwabo. Just nibubaha ababyeyi, bagire discipline, bave muri ibyo biyobyabwenge, baze bifatanye natwe tubyine tubishyizeho umutima, gusa twibuka inshingano twasize mu rugo ko twazirangije. Just nibaze dufatanye twubake entertainment yo mu Rwanda, natwe tugere kure nk'urundi rugero rw'ahandi hanze. Urakoze cyane. Reka dukomeze kuri mugenzi wawe nanone, turakwakiriye. Yego, murakoze. Amazina yawe bakwita? Nitwa Nathan Byiringiro, amazina nkoresha mu muziki ni King Nathan. Murakoze. Mana, amazina yanyu rero ni danger, amazina yanyu bana ni amastar, kubona nk'ubwo sinabasha kurisubira muri, reka twikomereze. Hanyuma ibi bintu by'umuziki wawe bimazemo igihe kingana iki? Ibi bintu by'umuziki ni ibintu nakunze kuva kera nkiri umwana, kubera nyine mu rugo n'abantu babikunda, batereka hariya radiyo bagaplayinga, bakavuga abana mubyine nyine. Kuva kera mfite abavandimwe babikunda nyine, kuva kera ndi umwana niho natangiye kubikunda. Nawe waba bimazemo igihe kinini nk'icyo bagenzi bawe bavuze cyangwa wowe bimeze bite? Urebye ntabwo ari kinini cyane nk'icyabo, ariko ni nk'imyaka nk'itandatu gutyo, 6 7. 6 ntabwo ari mikeya, uri mu kintu ugikora ugikunze kabisa. Hanyuma wenda twagiye tubaza bagenzi bawe ku bigendanye n'ubuzima busanzwe, wowe kuri ibintu byo kubyina, ni iki kintu cyaguteye courage kugira ngo ubijyemo, cyangwa se ni iki cyaguciye intege? Abantu baguciye intege bakubwiraga ngo iki? Ni biki bakubwiraga? Hari ibintu byinshi bagenda babwira abantu, urabona ibi bintu gutya, bagenzi bawe ibyo bagiye batubwira, nawe ushobora kutubwira wenda hari imbogamizi wagiye ugira. Imbogamizi zo ntizabura, gusa n'igitera courage umuntu nticyabura. Icya mbere kigutera courage no kuba ubikorana umutima ukunze, wumva ubyishimiye, kuko urucana intege byo cyane cyane ku bantu mubana muri sosiyete, abantu muhorana baravuga bya bintu ni iby'imbobo, bya bintu ni iby'abarara, nyine bakumva ko kubyina umuziki ari iby'abantu badafite imirimo. Ariko nyine courage yo ya mbere uyihabwa n'umutima wawe, kuko uba ubikunda, ukirengagiza amagambo nyine y'abantu baguca intege. Murakoze. Okay, mu gusoza wagira ikintu ubwira abantu bakunda muzika cyangwa se abantu b'urubyiruko bashobora kuba bumva babyina ariko bakabura, bakumva nta buryo, cyangwa se ushobora kugira icyo ubabwira mu magambo makeya? Ikintu nabwira urubyiruko cyane cyane abo turi mu rugero rungana, urubyiruko narushishikariza gukunda umuziki cyane cyane kubyina, kubera ko birafasha. Nyuma y'uko wize uri umunyeshuri ufite ibindi bintu wize, hari igihe biba ngombwa ko ubura akazi cyangwa ibyo wize ntuhite ubibona ako kanya, ariko u Rwanda badushishikariza gushaka kwihangira imirimo. Rero umuziki ni ikintu kiri muri bimwe umuntu yihangiramo umurimo, yikuramo mu mubiri wiwe, aba ari ibintu afite mu maraso yiwe. Rero nk'abantu bashaka kubikora nabashishikariza kubikunda, ariko bakirengagiza ibibashuka. Urugero kubijyamo ugatangira kumva ko wabaye umusitari, ukajya mu biyobyabwenge cyangwa ugakora ibindi ntiwubaha ababyeyi bawe, oya, ni ukubikora ubikunze, ariko uzirikana yuko nyuma yaho hari ibindi bikorwa bikorwa nyuma y'uko urangije kubyina. Ni ukuvuga ukajya no mu mirimo yo mu rugo, ntibitume hari izindi gahunda zo mu rugo wangiza, ngo bitume byaguteranya n'ababyeyi. Nibyo ngibyo. Okay, reka nanone nk'uko twabivuze, reka tugaruke kuri kapiteni mu muziki. Ni kapiteni mu kubyina bimeze bite? Kapiteni mu kubyina. Kapiteni mu kubyina. Reka tuganire, hanyuma ugire ibyo tubwira nanone ku bigendanye uyu muziki. Wowe nibaza ko nawe uwumazemo igihe, kuko kugira ngo ujye kuba kapiteni urumva ko bitavuye aho ngaho gusa, byanga bikunda. Umuziki wowe uwubona ute ugereranyije n'uko watangiye ukareba n'uyu munsi aho bigeze? Ubibona ute? Ubona bimeze bite? Ni irihe tandukaniro muri dance? Ya. Okay, nyine muri dance gutya ngewe maze igihe kinini mbyina, natangiye mbere, sibyo, hashize imyaka myinshi, ariko kugira ngo twe duhure dukore crew as nyine tube itsinda ry'abantu bahamye kugira ngo dukore ibintu byacu neza, dukuze impano zacu. Twahoye hashize igihe twahoye tukiga no muri primary. Aho kuri ngi itandukaniro mbona ubundi icyambere ni ukumva ko ubundi ibintu bikunze, tukavuga ati dance si umuziki wo kuririmba, dance si ukujya kunywa drugs, sibyo, Dance nyine ni uko kubikora kugira ngo kuko ari impano yawe, si uko kubyishatsemo nurangiza ujye gukora n'ibindi bitari ngombwa. Ni ukuvuga ngo kugeza uyu mwanya ese umuziki wenda uretse tuzi ko kubyina ari ukwishimisha ndetse tubyite gutyo, ariko hari ikindi tuba dukeneye nyuma yo kwishimisha nk'agafaranga. Mu muziki haba hari agafaranga mubonamo? Agafaranga karaboneka. Karaboneka cyane mu gihe nyine hari ibintu by'ibirori cyangwa umuhanzi cyangwa twakoreye abahanzi. Twebwe dukora abahanzi, dukorera amakampani amwe n'amwe, twagiye nyine ku matracks kubyina za MTN, za Airtel, za Skol, nyine ibintu nk'ibyo nk'ibyo bintu nibwo tubonamo amafaranga. Ese ibi bintu bya muzika mwamufitemo abaterankunga cyangwa ni mwebwe ubwanyu mwikoca nk'uko bijya bivugwa, byaba bimeze bite? Ya for ourselves nyine twebwe ubu ngubu uko turi nta management hamwe dufite cyangwa se abaterankunga dufite. Abaterankunga dufite naho twebwe nyine twishakiye. Umuntu akadufasha by'ako kanya, ariko ntabwo dufite umuterankunga uhamye. Ni ukuvuga ngo kugeza uyu mwanya wenda nk'uko nabikubajije, urabona umuziki hari aho uva n'aho ugana ugereranyije wenda no mu bihe byashize, ku buryo ubona wenda nko mu myaka iri imbere umuziki hari ahantu uzaba ugeze hashimishije. Mu muziki wo kubyina? Ya, ni ukubyina nibyo turi kuvuga aka kanya. Kuvuga umuziki nkajya mu okay. Ni ukutabura, ni ukutabyumva neza, ntabwo ngenda umubyinnyi, niyo mpamvu ubwo aho ngaho wisubimbwira neza. Mu bigendanye no kubyina niho ndi kuvuga. So nyine muri dance twebwe ubwacu nibwo tuzayizamura. For now ni ahantu harenze iri. Twebwe ubwacu dufite kubyikora tukayizamura, tukumvisha abayobozi bacu bakuru yuko nyine dance hari ishoboye, bakabona ko ari ikintu nyine nabwo gishobora kugira ikintu kimara mu rubyiruko, kuko nawe ngo ni umurimo nk'undi, kuko urakora ukaguha amafaranga wabikuye mu maraso. Okay, rero reka tugushimire, ariko tujya gusoza ni iki ushobora kubwira abantu bakunda umuziki cyangwa bakunda kubyina, reka tubyite gutyo kuko nakomeje kuvuga ngo bakunda umuziki, bakunda kubyina, ni iki kintu ushobora kubabwira usoza ndetse n'urubyiruko muri rusange, inama warugira? Burya mu rubyiruko ikintu cya mbere tuba tugomba kwitondera discipline. Iyo ufite discipline nta mumaro, then ukamenya ko niba ufite impano yikoresha, yikoresha uko bigenewe n'iyikoresha uko bitagenewe. Then nyine nanjye nk'uko mugenzi wanjye abivuze, dufite ababyeyi sometimes bavuga ati ya bintu ni iby'abana b'imbobo, umwana ubigiyemo ntabwo agira nyine, ntabwo aba afite ngo uburere, ngo ajyamo ugasanga ngo agiye kunywa ibiyobyabwenge. Just nyine n'urubyiruko ruri ku muhanda rw'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge narwo, ewana please we beg you, turabasabye nyine nk'abavandimwe mureke ibintu by'ibiyobyabwenge, kuko nta nzira nzima biba gushiramo. So noneho icyo nabwira ababyeyi, bareka abana, reka umwana, yaba umukobwa yaba umuhungu, twese turi abana. Umwana afite impano nyinshi, umwana ashobora kuba akunda gusudika, umwe ajya kwiga PCB ntabwo bishobora kuvamo, aragenda wamuhara ukamunanira akagaruka, ukabona yagize izuba atangira kumutunganya, ariko umwana kuri icyo akunda hari kizamugirira akamaro. Okay, reka rero dusoze, twaba turi kumwe n'iriye tsinda mutwibutse. Okay, reka rero tuvuge ngo mwe mukurikirana iyi channel, nkubwira ngo nanone amahirwe n'imigisha. Reka dusoreze aha ngaha, n'ubundi nakagaruka ndetse n'ubutaha dushobora kuzongera. Reka musezere abakunzi. Katubwira akantu kamwe hano kabisa, hano udushaka kuri YouTube ni Most Wanted Rwanda Dance Crew, kuri IG Most Wanted Dance Crew, kuri YouTube jya ukore subscribe, views, comment, IG, pa pa pa. Ciao. God bless. Power.